Munkambi ya Kitunda ahitwa Fungi akarere ka Parma mu ntara ya Cabo Delgado majyaruguru ya Mozambique abakuye mu byabo n'ibikorwa by'iterabwoba bari mu nkambi ituranye naho batwe umudugudu w'ikitegererezo wabimuye n'uruganda rwa gas LNG kwa totali y'abafaransa. Umuyobozi wa station ya polisi ya Kitunda Superintendent Pedro da Silva Negro aduha uburenganzira bwo kwinjira muri inkambi irimo abasaga 10,000 adufashe kubona abaturage bavuga igiswahili dore ko banaturanye na Tanzania. Mbere ya byose ariko komanda wa polisi abanje gusobanura abaturage ko abashyitsi abazaniye hari abanyamakuru bo mu Rwanda baje kwihera ibijisho ibikorwa by'indashyikirwa by'ingabo na polisi y'u Rwanda byo kubohora uduce twibasiwe n'imitwe y'iterabwoba kufatanya na Mozambique. Nyuma y'ingabo aba baje n'abanyamakuru hani wacu tubita majurnalista. Aba ni majurnalista bavuye mu Rwanda. Baje nyuma y'ingabo z'icyo gihugu zaje kudufasha guhangana n'abakora iterabwoba. Baje kureba uko tubayeho. Kubavanga mu byabo n'ibyihebe intimba ni yose ku mutima. Bamwe babuze ababo, bamwe bacujwe ibyabo, abandi byombi byabahuriyeho. Magaidi walinchinja mume. Ibyihebe byanyiciye umugabo. Bica muno mu kazi wanjye. Umugabo we n'undi mukobwa tuvukana duhuje mama. Dusubireyo nanone bica umuvandimwe wanjye tuvukana. Turagaruka tubaho, turahangayika, tujya mpanja, mbese imbunda zihora zirasa. Ibyo bira byihebe bikora ni bibi cyane. Iyo bigeze ahantu bifata abantu bikabica nabi nk'abica ihene. Byica umuntu bikamujugunya aho ngaho, hari naho bicagura umuntu mbibice bigasiga aho ngaho. Kubera ibyo bikorwa bibi, imitima y'abantu bose hano yarahungabanye cyane. Twarahungabanye mu buryo bukomeye. Nanjye ubwanjye uko mbona batwaye barumuna banjye babiri n'abana babiri na n'ubu ntibaragaruka. Ubwo ibyihebe byinjiraga muri Parma baraje barabatwara ariko kugeza n'ubu ntibaragaruka. Ibyihebe byaraduteye mu gihugu cyacu. Abantu twari twibaniye neza baraza bica abirabura, bica abazungu. Ibintu byarangijwe, ibintu byinshi cyane kwangirijwe, ibintu byinshi rwose. Kuva zagera muri Mozambique zifatanyije n'inzego z'umutekano z'iki gihugu, ingabo na polisi y'u Rwanda zimaze kwirukana ibyihebe byajujubije abaturage mu mijyi n'udusantere tw'ubucuruzi dutandukanye. Ibibera ku rugamba abaturage barabikurikira hafi kandi byabateye no kugaragaza icyo bakereza ku nzego z'umutekano z'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bw'iki gihugu cyatabaye Mozambique ku ikubitiro. Lakini tangia mikuja nyinyi mnaonyesha mafunzo yenu kwamba ni yako mwaha wa masomo ahagije yo guhangana n'iterabwoba. Kubw'ibyo turabashimiye cyane. Turashimira ingabo z'u Rwanda, turashima kandi perezida wanyu nyakubahwa Paul Kagame kubera ukuntu yadutabaye akabakomeje kudutabara kugeza magingo ya ubyohereje ingabo ze. Bigaragaza ko muri Afurika hari ugutahiriza umugozi umwe, hari ubumwe, igihugu kimwe kikajya gutabara ikindi. Kubw'ibyo turamushimiye cyane. Kazi sisi baada ya kusikia amekuja majeshi wa Rwanda. Tukimara kumva ko hari ingabo z'u Rwanda zije hano, mbere y'uko zinahagera kumva gusa ko hagiye kuza ingabo z'u Rwanda, twatangiye gushimira. Tunarara usingizi. Ubu rwose turaryama tugasinzira. Turasinzira pe. Tunarara usingizi vizuri kwa popolini. Kuba ingabo z'u Rwanda zahagera, baba bari mu ishyamba twe tugasinzira. Nta rusaku rw'imbo ntatucyumva. Ibyihebe ntitukibyumva. Atuwasikii kwa mingi hapa Marikaza tujasikia. Yani mimi kwa tendo la kufika kuri nge kuza kw'ingabo z'u Rwanda ni ibintu nshimira cyane, kuko ubu turasinzira neza, ntabwo imitima yacu igishikagurika. Dutangiye gutuza kubera kuba barahageze bagafatanya n'ingabo za hano muri Mozambique. Rwose babyumve, turabashimiye cyane. Basi tunashukuru sana kufika kwao. Ingabo z'u Rwanda ndazishimiye kubwo kwitanga bakemera kuva iwabo bakaza hano kugira ngo badufashe kubw'ibibazo turimo. Narushijeho kububaha, ni abantu beza bafite umutima witangira abandi, kuko baratwihanganishije bajya guhangana n'ikibazo mu ishyamba gufasha ingabo zacu, natwe tukajya mu kazi kacu. Agace inkambi y'impunzi ya Kitunda iherereyemo kegereye icyambu cya Fungi ku nyanja y'Abahinde. Uretse kuba muri aka gace hacukurwa gas, haratutumba ibikorwa by'iterambere bitabura kwiyongera mu gihe ibyihebe byaba bitsinzwe burundu. Ingabo na polisi y'u Rwanda zambariye urugamba abaturage bo mu ntara ya Cabo Delgado, bavuga ko rushimangira ubumwe bw'Abanyafurika no guharanira agaciro k'abatuye umugabane.
munkambi ya Kitunda hamwe muhagaragara ibisigisigi by'intambara ibikorwa by'iterabwoba hano mu gaceka Afungi mu ntara ya Cabo Delgado abaturage bari muri iyi nkambi barababaye ndetse barabigarukaho ariko nanone bafite icyizere barabara iminsi isigaye kugira ngo bazasubire mu duce baturutsemo bitewe n'ibikorwa bikomeje by'inzego z'umutekano z'u Rwanda zikora zifatanyije n'inzego z'umutekano za Mozambique. Jean-Pierre Kagabo, Kitunda, Cabo Delgado.